Indirimbo ngiye gukurikiza yitwa Iwe. Ni indirimbo nahimbiye umusheri wanjye igihe cyose namuruhije ntaramenya ibyo ari byo. Yitwa Iwe. Iyi ndirimbo tugiye guheraho yitwa Umuntu. Ni indirimbo y'inshuti yanjye cyane yitwa Micho the Best. Umuntu wazanye niwe hano akamuture. Nzajye nkaririmba mureba mu maso, right? Yeah, let's go. Thank you.
Yeah.